Ikaze kuri Risa TV. Ikaze kuri Risa TV. Turabakiriye, turabakunda, turi mu kiganiro hamwe nanjye Isimbi rya Yesu. Uyu munsi turavuga kuri My Family, My First Ministry. Ariko nanone turayivanga gatoya n'ishuri ry'ubuzima kubera yuko n'ubuzima kandi turagomba kwivugaho kuko ni inshingano zacu nk'uko twabyiyemeje kubibabwiraho. Turabakiriye rero cyane kandi turabishimiye kandi tubasaba gukora subscribe, gukora share, gukora comment kandi mbashimira ko mugenda mubikora neza. Turabakunda cyane. Nitwa Isimbi rya Yesu kubatanzi. Ndi umumama ufite abana 4, nkaba umugore ubimazemo imyaka 12. Ntago mfite inararibonye ryinshi ariko kandi nanone njya nganira n'abantu bayifite, njya nsoma ibitabo, njya shakisha ibintu byinshi kugira ngo ndebe ahari aho contribution natanga ku bintu birebana n'amadivorce cyangwa se ku bintu birebana no kuba mu rugo utishimye, n'icyo umuntu yakora kugira ngo abe mu rugo anezerewe, yishimye, adafite umutima mubi, atababaye, atumva aremerewe. Mu rugo ni ahantu heza, ni ahantu haryoshye, ni ahantu is my first ministry, my family, my first ministry. Hari hakwiye kuba ahantu umuntu agera akishima. Rero kenshi hamwe n'ubuzima turi kujya tubona atari ko biri kugenda kandi ariko byakagombye kugenda. Bitera uburwayi, bitera gusaza vuba, bitera gusa nabi, bitera indwara nyinshi iyo uri kubaho utishimye kandi uri ahantu wagombaga kubaho wishimye. Isi iteye stress, ubuzima buteye stress, ubuzima buraruhije ko tushaka ibintu ko bigenda siko biri kugenda. So basi twisigarize ka refuge, twisigarire ahantu mu rugo nk'ahantu umuntu at least yasinzirira, hejuru yuko ku isi hose wabuze ibitotsi ariko byibuze bibonere mu rugo. Ibintu biragenda bihinduka, climate change, hari kugenda haba impinduka muri klima, hari kugenda ibintu bihenda, ibintu ubona bigenda byihuta cyane, technology biki, ariko twisigarize urugo nk'ahantu ho kunezererwa. Uyu munsi rero dufite topic nashatse nifuje kuvugaho, ubushakashatsi twakoze burebana n'impamvu ubuzima bwa sex muri foyer, muri marriage butari kugenda neza. Ngiye kubivuga ariko ndi buri ukuntu mbivuga. Inshingano z'abashakanye, igikorwa cy'abashakanye, sex muri marriage, biri kugenda bitakara, biri kugenda bipfa, biri kugenda bifata izindi ntego, biri kugenda biva ku rwego rumwe biva ku zindi bigera ku rundi rwego kandi bigenda biba bibi. Ibibazo byinshi tugenda duhura nabyo mu buzima akenshi turi kujya dusanga aho ruzingiye. Nubwo abantu bitwa ko bari gupfa ko ngo batubahana, batahazanya, donc ubukene n'ibindi bintu byinshi abantu bagenda baregana, nta nkunda, nci nyuma, agira gutya, ntakora responsabilité ze, kenshi biri kuzingira ku kintu kirebana no mu cyumba cyangwa se mu gikorwa cy'abashakanye bitari kugenda neza, bigatuma n'ibindi byose bitagenda neza. Hariho amasite menshi narebyeho bibaza eske urugo rushobora kubaho nta mibonano mpuzabitsina ibayeho, nta sex bakoze. Bavuze ko abenshi bavuze ko bidashoboka, bigoye, ariko kandi nanone bavuga ko kiriya gikorwa ari igikorwa nyamukuru kizana umunezero n'uburyohe na épanouissement no kureba ibintu neza mu rugo. So kiriya kintu rero iyo kitagenda neza haba harimo ikibazo. Ubushakashatsi twakoze rero, hari umudoktor witwa Ado, umusexologue. Hari abasexologue benshi nagiye mbona babivugaho bitandukanye, ariko bose bahuriza ku kintu kimwe, bavuga ngo biriya bintu birakenewe, biriya bintu bivura indwara, biriya bintu bizana atmosphere nziza mu rugo iyo bikozwe neza. Gukorwa neza rero ni gute?
ni gute bidakorwa neza, habuze iki, habaye iki, kubera iki kiriya kintu kibaye ikibazo mu rugo, kubera iki cyakabaye ikintu kinejeje abantu bagiye kubana, bagenda mubana mu benshi, wenda bikanabananira kwihangana mbere yuko babana officially, cyangwa se bakanabana barihanganye, ariko bagera mu rugo amashyushyu agahita ashira, cyangwa se bigasigara mutakiri kumva ko warebaga mugenzi wawe nk'uko yabirebaga. Niki gituma bishira, niki gituma bivaho, niki gituma bihindura isura, niki gituma ibintu bitagenda neza nk'uko byari bikwiye kugenda. Kimwe mu mpamvu nyinshi tugiye kurebera hamwe zituma ubuzima bwa sex muri foyer bugenda bwangirika, bugenda butakaza isura, bugenda busa nabi, bigenda bifata iyindi ampleur, bigenda biba bibi mu yandi magambo, kandi biri kugenda bisenya ingo. Kandi ikibabaje nuko nta bantu babivuga openly, nubwo wenda bitari na ngombwa ko babivuga, ko biba bibareba entre eux, ntibakunda kuvuga ko ari kiriya kintu bapfuye, bayivugira ibindi byose, cyangwa se bakajya inama yuko biba impamvu zabo bwite. Rwose nta kintu twapfuye, ni impamvu zacu bwite. So sorry, pole cyane ku bantu biri kubaho cyangwa se byabayeho. Antuka sorry, ni ikibazo gikomeye umuntu atakifuje ko kimubaho. So iyo byakubayeho rero, ikintu cya mbere twakubwira ngo sorry, pole kabisa. Hanyuma impamvu nyinshi zibitera ku bantu muri kubona mu rugo, muri kugenda mubona kiriya gikorwa kigenda kitakaza uburyohe bwacyo, cyangwa se wenda kitakiri mu mwanya wacyo nk'uko bigira. Turarebera hamwe utuntu dutandukanye twagiye dushakashaka. Ubundi ni sije iri tabu ndakunda kuvugwaho, ariko munyemerere mbivugeho, kandi ndabivuga rwose mu buryo bwiza butari bubi, cyangwa se wenda bamwe barifuza ko nakabivuze mu magazina yabyo, ariko quand même turi abantu bakuru, twese turaza kubyumva, kuko ntabwo nanjye nakwifuza gushira isoni imbere yanyu. Ariko nanone nubwo ntashira isoni, nanone nasanze ntago navuga umuryango ntavuze biriya bintu, kuko biriho birangiza abantu benshi. Mu bibazo nakira byinshi icyo kintu kirimo, kandi birashoboka ko wowe utavuze kandi ugifite. So birava kuki? Uyu musexologue witwa Dr. Ado yavuze impamvu ya mbere, hamwe na experience n'ikintu, hamwe nabo tugenda tuganira, twagiye tubihuriza hamwe. Impamvu ya mbere ni ukwitakariza envie ubwawe. Ujya usanga kenshi umwe ari we uri gucomplaininga undi, ibyo ari byose ni gikorwa abantu ari babiri. Iyo rero umwe ari gucomplaininga, bisobanura ko n'undi ku ruhande rwe nawe afite ikibazo. Hari impamvu atabishaka, hari impamvu ashobora gusobanura abishaka cyane cyangwa se atabishaka cyane. Impamvu ya mbere ni ukwitakariza kwitakariza uburyohe bw'ubuzima wowe ubwawe. Ntube proud yawe ku giti cyawe, ukagira ikintu cy'igishoka mu buzima bwawe gituma utakikunda, gituma wumva ubuzima butaryoshye. Hari impamvu nyinshi. Hari impamvu z'uko waba uri umugore cyangwa umugabo, ukaba taye yawe physique, bikunze kuba cyane cyane ku bagore, ukagera mu rugo ukatwita ukabyara, ugahita ubona taye yawe ibaye deforme. Wari wiyizi nk'akantu kobwa keza kananutse kari finyore, ukunda kumva abagore bakubwira ngo dore sha kera nkiri keza. Leto yo kuhinduka uva muri taye yawe y'ibiro 50, 40, 60, ukabona ugeze kuri 90, 100, bikunze kugira ikibazo cyo kwiyakira, kwigirira wowe ubwawe utari kwikunda, kumva uriyanze, kumva nta n'umuntu wagukunda, bituma kenshi witakariza sentiment wowe ubwawe, bigatuma ugira complexe imbere ya mugenzi wawe n'igihe abishaka ntabikora.
icyo kibazo gikunze kwafekta nanone partie contraire cyangwa se wundi umugabo uwo umuntu wakunze angana uko angana akaguhindukana mu minota cyangwa mu minsi cyangwa mu myaka akabahindutse undi muntu. Bibanza kugora umugabo kwakira icyo kintu cy'ukuntu umuntu babanaga cyangwa se yakunze angana ukuntu afashe umwanya ahindutse akaba undi muntu. Yego biraryoshye, ni inyungu zanyu kubyara, mwabonye umwana, ni inyungu zanyu ubuzima bushyashya mugiyemo, ariko kandi nanone ntago bimukuraho ko mu mutima we yari yifuza kubana cyangwa kuryamana n'umuntu ungana nk'uko ashaka. So umuti rero uhari ni iki, cyo gishobora kuba ikibazo. Umuti ni ukwishakamo umunezero, ugashaka motivation speech ziguhindura mu mutwe wawe, ugahindura ibitekerezo byawe mu mutwe wawe, ugahindura uko warebaga ibintu. Amagambo meza, wishakamo amagambo y'ibyiringiro kubasenga, ukasenga uri ouverte, ukabibwira Imana ko uri kugenda ubona uri guhinduka cyangwa se na mugenzi wawe ahinduka. Muri make ukagerageza gutravaya ubwonko bwawe, kuko hari igihe ugira shock ntubimenye ko wagize shock. Bigenda biza gahoro gahoro, wireba muri mirror ubona warahindutse, usigaye ufite igituza utazi, uri kubona ko uri kugenda uhinduka, ugenda ugana usa ukundi kuntu, cyangwa se utiyakira, utakira n'imiterere yawe mishyashya. Icyo kintu kigenda cyafekta vie sexuelle, ubuzima bwa buri sexual mu rugo. Icyo kintu ugomba kugikoraho kandi cyane. Ikintu kindi kibitera ni ukugenda utakaza imbaraga cyangwa se unanirwa mu mubiri. Ibyo bintu biterwa kenshi no kunanirwa, gukora akazi kakakunaniza mu mubiri ukananirwa. Umunanirwa usanzwe uri physique, umunaniro mu mutwe, umunaniro mu mutima, hari kunanirwa kubera gukora cyane, ariko hari igihe umunaniro urenga ku munaniro ukaba umuruho. Kunanirwa twese twaremewe kunanirwa, urakora ukananirwa, bibaho, ariko hari igihe unanirwa cyane kubera kubura umwanya wo kuruhuka ukagira n'umuruho. Umunaniro ni igihe biri physique, hanyuma iyo bigeze ku mutima biba byabaye umuruho, urarushye. So aho ngaho rero bituma vie sexuelle igira umwe muri mwebwe agahora ataka kunanirwa, umwe muri mwebwe agahora yumva atabishaka kubera ko ntabwo abishoboye kubikora mu gihe kiricyo. Icyo kintu mugifatira umuti nta wundi no kuruhuka. Kandi hari abantu batajya babona umwanya wo kuruhuka, nyine ariko system setinze y'ahantu bari cyangwa se barimo bitewe amakredi, ibintu byinshi cyane bisabwa na system y'igihugu wenda ukoreramo. Ariko nibaza ko niba waruhuka wapfuye, gupfa byashoboka. Ako kantu njya nsipoza ko napfuye kugira ngo nduhuke, ahubwo ni nje sipoze ko napfuye. Noze nimpa ntibikunda gupfa, rero niba byakunda ibintu byose bigahagarara kandi bigakomeza kubaho nk'uko byabagaho, bisobanura ko no kuruhuka bishoboka. Rero kugira ngo nduhuke napfuye, napfa ndi kuruhuka, naruhuka ndi gupfa. So ako kantu karimo, twishakemo igihe cyo kuruhuka. Ikindi dukore sport, kuko kuruhuka ntabwo ari ukuryama gusa. Ushobora no kuruhuka wahinduye activité, ugahindura activité, ukava mu bintu bimwe ukajya mu bindi bintu, just ugahindura imitekerereze, ukajya kubona abashuti, kurebana n'abashuti bawe se. Ushobora kujya gusura umuntu ukaba uri kuruhuka, ushobora guhindura ibintu warebaga ukaba uri kuruhuka, ushobora kuva ahantu hamwe ukajya ahandi na marche ukaba uri kuruhuka. Sport, exercice physique iraruhura. Meditation, fata umwanya wo gukora meditation, kuba uri wenyine utekereze, uzamura umwuka. Hari ukuntu bazamura umwuka
ukawumanura buhoro buhoro. Ibyo bintu ukabikora niyo waba uri mu kazi cyangwa se uri mu modoka ahantu umaze guparika ugeze ahantu wajyaga, wabikora ku ka exercice wagakora, wafata umwanya wo gukora meditation ku kintu runaka. Niba ujya usenga ukaba usoma Bible, ngiye nkunda gukora meditation mu ijambo ry'Imana, nkashaka verset biblique imwe nkayimeditaho, cyangwa nka medita ku rupfu rwa Yesu n'ukuntu yazutse nkabitekerezaho. Ushobora kumedita ku buryo Imana yaremye umuntu, kakurema, gushyiramo ubwenge, ibiki byose ukabimeditaho. Ikindi ukifuza kugira ikintu cyitwa solitude. Solitude ni igihe ujya ahantu uri wenyine ugacreatinga icyo gihe, kuko hari igihe usanga mu buzima bw'umuntu umuntu arushye, ananiwe, ukaba mu bantu, ukava mu bantu, mu kazi uri wenyine, uri kurwana n'ibintu by'akazi, uratashye mu rugo uvuye, mbega bikaba akantu k'akarutine, ukageraho ibyo twita ngo naribuze. Icyo nicyo kigambo cyiza ufite kijyanye umuntu wibuze. Buri umuntu wibuze unaniwe cyane, ntuzategereze ko azatanga result nziza mu buriri. Ntago bikunda umuntu yaribuze wowe urashaka kumubona. So ako kantu tugakosore, fata umwanya wawe wa solitude, genda ahantu mu gashyamba quelque part, mu cyumba, ugira igihe time yawe wenyine ya solitude. Ikindi gisubizo kijya gitanga ni za quiet time, igihe cyo guceceka aho uri hose, ukagira igihe cyo guceceka, ibintu byose bicecetse. Aho ngaho uba uri kurefreshinga, ushaka ukuntu wakongera umuntu wawe imbere ukamuha imbaraga, kuko igikorwa cya sex gikorerwa mu mubiri, ariko kandi gikoreshwa cyane cyane umubiri. Ibyo ngibyo abagore bari bubyumve cyane, kuko ubushakashatsi bwemeje yuko umugabo ashobora kuba 80% akoresha physique, akoresha body, ariko umugore 99% akoresha amarangamutima. Niyo mpamvu bibagora no kubikora batari tayari, batateguwe n'izindi mbaraga no mu bitekerezo atari tayari. So ako kantu tugakore, dushakishe exercice physique, dushaka umwanya wo kuruhuka, ushaka umwanya wo kuba wenyine, ukore meditation, ukore quiet time. Ibyo bintu bizakosora vie sexuelle yanyu. Ibyo ngibyo ndi kubibabwira hamwe n'ubushakashatsi na experience zanjye bwite, ndabizi neza ko bikora. Icya gatatu kijya gituma habaho incompatibilité cyangwa se ubuzima bwa sex bupfa mu rugo cyangwa bugenda nabi, harimo kuba umwe muri mwebwe apfubya mugenzi we, cyane cyane abagabo. Abagore babonye bahuye n'iki kibazo cyane gikomeye, kuba abagabo barangiza vuba, abagabo baza bakikorera ibintu ku giti cye, ntiyifuza kumenya niba umugore yarangije, ntiyifuza kumenya santima z'umugore we, ntiyifuza kumenya umugore we uko bimeze. Umuti w'icyo kibazo ni uwohe? Nimugafate ubuzima bwa sex ngo mubugire tabu, mubigire ikintu kitavugwaho mu rugo. Hari abagore benshi ngo batinya kubwira umugabo we ko bitaryoshye cyangwa se amusize mu nzira, ngo afite ubwoba bw'uko ngo ari buvuge ngo ndindaya, ari buvuge ngo si ibi bintu wabikuye he, ari buvuge ngo nigize karaha kajya he. Ya mico yacu ya Kinyarwanda, cyangwa no kutamenya kwivugira n'amapersonalite menshi atandukanye. Ariko reka mbabwire ibanga rikomeye muri vie sexuelle, kandi ubuzima bwa sex buhatse byose mu rugo. Ntimukabigire ibintu bitavugwaho. Munyemerere muri mu rugo, mutari mu bantu, wenda bitewe n'ukuntu mwebwe mwitereye, mujye mu cyumba cyangwa musigare ku kabalcon, mujye ahantu muvugane ibintu, mwiha amanota, muvuge ngo ibi bintu biri kugenda gutya, ubushize wasize mu nzira, undi nawe akubwira ati ubushize wari absent mind, ntago mbikunda iyo utari involved, utahari wowe wese. Mubiganireho, umubwira uti sorry, impamvu ndi kugusiga mu nzira muri iyi minsi, ndumva mu mubiri wanjye ntameze neza.
birumvikana ndumva ndwaye, ndumva ndushye, maze iminsi ifite umunaniro, mubiganireho via sexe, bayiganiraho, kiba ikiganiro cyo kuganiraho mutuje, apana kurakara ngo murakara uyu munsi ejo yongere kandaze, nimumara ukwezi, amezi abiri, umwaka, muraba muri kugenda mwiteza ibibazo by'amahane mu rugo adafite ishingiro, by'umutekano muke, byo gusubizanya nabi, by'imishiha byinshi bituruka kuko ubuzima bwa hahandi haba moteur y'urugo mu cyumba ntago biri kugenda neza, kandi ariho hagaburira, niho hagaburira ibindi byose mu rugo, kuko hari abantu benshi mu ngo zirimo ziragenda zipfa ibintu twita ubusa, ariko biri kuva kuko mu cyumba ibintu bitagenda neza. Abagore benshi barakomplaininga ko abagabo baza bananiwe, icyo ni ikibazo. Abagabo muri gupfubya abagore, please, icyo kintu gifite umuti. Wakora sport, baba kugira inama yo gukora sport, hari sport yabigenewe, hari ugende kuri YouTube urebe Kegel sport yitwa Kegel, ukoreza squat cyangwa se n'amabdomino. Hanyuma ibyo ngibyo n'umugore agomba kubikora igihe libido yawe yagabanutse, ugomba gukora sport. Hari sport, hari ukunywa amazi, hari kurya legume ugahindura imirire, harimo regime ushobora kunywa, harimo kujya kureba abaganga niba bikabije, ko ari abantu ubona si umunaniro ngo niko ameze iteka, arinjira agahita asohoka. Urumva akora akabazo gakomeye, twakwita ngo ni akabazo ariko nyamara ni ikibazo gikomeye. So mwikwihererana ibyo bibazo mufite, kuko uzihangana, ushobora kureba ukavuga ati okay nshoboye kubyihanganira, ariko uzabyihanganira igihe kingana iki? Uzabyihanganira ukwezi, umwaka, ariko uzasanga ufite utundi tuntu ugenda ukomplaininga ko tutari kugenda neza, bivuye kuko hahandi kuri moteur ibintu bitari kugenda neza. Uragenda wica ibintu. Uri umugabo rwose wagana abaganga, ukajya kwa muganga ukivuza. Ko kenshi hari igihe usanga bitewe nuko wakoze masturbation cyane, twigeze kubivugaho, tuvuga ingaruka za masturbation, habamo kurangiza vuba rwose no kutagira imbaraga mu gihe cyo gutera akabariro. Rero ntabwo nabigira tabu as such kugeza ku rwego ntabivugaho, kandi bidusengeye ingo, bifite abantu benshi bariho barasenya urugo. Foyer, umuryango ni ikintu gikomeye, ni big ministry ikomeye cyane, ahantu harererwa abapresident, ahantu harererwa abashumba, abapasteur, ahantu harererwa abahanuzi, ahantu harererwa abadocteur, abantu b'abavumbuzi, abantu bakomeye bo mu isi bari mu muryango. Rero niba umuryango utabanye neza, impamvu iyo ariyo yose yabibitera, please twayivugaho, ntabwo ari tabu, ntabwo ari ibintu bidasanzwe, twese turi abantu bakuru. Gusa wenda icyo ndi bwirinde ni ukubivuga mu buryo buraho bwasamaye, cyangwa no kubyerekana. Ntabwo nkina porno, nta nubwo biragatsindwa, nta nubwo mbikunda, nta nubwo nemera ko kuyireba muri couple, nje ndi umukristo, ntabwo ari byo. Kirazira kureba ubwambure bw'abandi. Ni bibi rwose. Hari n'abantu benshi porno yasenyeye ingo, mukabireba muzi ngo muri kureba ibintu byiza, birabatera kuba excited, yego, imyuka muba mwinjije yo guhora ukomparinga umugabo wawe n'uwo muntu wabonye, no gukomparinga umugore wawe n'uwo muntu wabonye, ugasigara utakigira envie y'uwo mubana, utarabanza kwidroga ngo urebe bariya abantu bandi. Kandi hari imyuka ibiri inyuma, hari n'amavuta yandi anointing baba bakoresheje itari y'ubumana kugira ngo bakine biriya bintu. Biroroshye mu rugo mwakina porno yanyu, mwabivugaho, mwabiganiraho, mwakwireba mwebwe ubwanyu murihagije, aho kugira ngo mujye kureba bariya bantu. Hari igihe babashyiramo umwuka wundi muri couple bakabasenya, kuko inyuma y'ukuri Satani yita ukuri ahorana ikinyoma. Ni se w'ibinyoma, ni ikinyoma ubwe,
nta cyiza agira. So ntabwo rero agukunda kugira ngo ajye yirirwa akinisha abantu bambaye ubusa kuriya ngo agukunde yakwifuriza ngo urugo rwawe rwubakike. Oya, nta cyiza Satani agira. Niba yabigushyize iruhande arashaka kukwica mu bwonko, urabireba ugire ngo biri gutanga contribution muri vie sexuelle yanyu, ariko nyamara birakwangiza. Umwe muri mwebwe aratangira kujya agenda ajya gushaka bya bindi yabonye. Ikindi biri guteza amaporno, nubwo atari byo ngaruka uyu munsi ndi kuvuga, ariko ntago nareka kubivuga, biragatsindwa. Bimaze kutwicira abantu benshi yuko babireba bakagira aho babona n'ubutinganyi, bakagira aho bifuza ku experiment ikintu cy'ubutinganyi. Uyu munsi mu makouple menshi hakaba hari umugabo uri gusaba umugore we kumukora muri anis, kumukora inyuma. Ibyo bintu biragatsindwa. Ese mwagerageje tugakora ibintu byemewe ko bishobora kuryoha bitewe n'ukuntu mwabiganiriyeho, mwanabikoze, mwanabanje gukliyaringa umwuka mwiza mu rugo. So harageze rero ko ibi bintu tubivuga, kuko ibyo bintu byo kugenda mukabigira tabu, mukabigira ibintu ngo bitavugwa, nyamara mu byumba muri gukora amahano. Amahano, les incestes, ibintu bibi biragatsindwa. Les sodomi ziri aho ngaho, ni Satani na Satani wazo na nyina yaraje na se wabo n'abandi. So ni bibi pe, tubyihorere. Icyo navugaga kubirebana no gupfubya na incompatibilité. Ikindi kuzana umwuka mwiza mu rugo, mukirinda intonganya, les disputes za hato na hato. Abantu bahora muri za dispute n'ama reproche, uhora mugenzi wawe umubwira ibi n'ibintu ntubikora neza, ibi n'ibintu ntubikora neza, icyo kintu cyangiza vie sexuelle. Icyo kintu rwose ntabwo numva umugabo wiriwe utuka umubwira ko adashoboye kuba umugabo, umugore wiriwe ubwira ko ibintu atari umugore, atanamerita kuba umubyeyi, warangiza wagera muri sexe mu rugo, mu buriri, ukifuza ko aguha result, aguha ibintu biryoshye. Ntago bibaho. Icyo kintu twisubireho rwose, murekeraho utwo tuntu tw'intonganya tudashira. Cyane cyane byenda ntabwo turi perfect, nta nubwo twareka kuganira no ku ma reproche, ariko not kuva mu mwanya wo kuganira ama reproche ngo ako kanya uhita shifting like mugenzi wawe ari nka buto bagira on na off. Oya, take time, mubanze muhindure atmosphere mu rugo, mubanze muhindure ibintu, muve mu kirere kimwe mugihindure, muvemo mujye mu kindi kirere. Icyo kintu abantu benshi baragipfa, bapfa ikintu cya spontanéité. Umwe aravuga ati ngiye nkunda sexe iyo byizanye, tureke byizane bibe spontané, bibi bintu biri guflowinga byizanye. Mugenzi we ati dushireho calendrier kwa mbere no kwa gatandatu kubera ko tuba dufite umwanya ibi n'ibi. Icyo kintu mukagipfa, ariko nimwicara mukabiganiraho mukavuga muti ibi bintu tubigenze gutya, wumva mugenzi wawe wishyira mu mwanya we, icyo kintu kizakora. Hamwe n'icyo kwirinda umunaniro, ubushake bukagenda, libido. Abagore kenshi hamwe no kubyara hari igihe bishiftinga ugahinduka. Yewe mugabo, herekeza umugore wawe muri urwo rugendo. Ntabwo ari uko atakigukunda cyangwa afite abandi, hari igihe umubiri uhinduka. Kandi no ku ruhande rw'umugabo hari igihe umubiri uhinduka, imbaraga zigashira bitewe nuko yirirwa kuri computer, yirirwa ku imashini runaka, yirirwa ahantu hanaha. So mufate igihe, mujye mugira igihe cyo gutekereza kuri icyo kintu. Hariho abantu benshi babuze umwanya pe, babura umwanya, babura n'umwanya wa sex. Kandi uko plus murushaho kutabikora, plus birushaho kugenda nabi no kugenda bibavamo. Uko bigenda bibavamo niko muri kugenda mutandukana, mugenda mushyira icyuho hagati yanyu, urugo rwanyu rukaba muri danger. Mwongere kandi mubiganireho, mujye ahantu mutekereze, muganire kuri vie sexuelle. Iyo aba ariyo sije yonyine muvuganaho, mukore mukore niba nayita iki, bilan sexuelle yanyu y'urugo rwanyu. Muvuge iti ibi bintu tugiye kwiha amanota, twakwiha amanota gute? Umugore uhora uri muri ndarushye umugongo, umugabo nawe
umurege nawe ibyo umurega, hanyuma mushakashake murebe situation murimo, murebe impinja mufite. Hari igihe abantu babura naho babikorera bitewe n'uko inzu ingana n'abantu bari mu rugo n'ibiki, mubyigeho. Impamvu umugore wenda atari kubishaka nuko abana birirwa bakomanga ku rugi n'ibiki byose n'abashyitsi n'amatelefone. Muhindure ibintu, mubiganireho, ntabwo ari sujet tabu, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo tubigire ibintu biri aho biri mu kabati bafungura iyo umwe ashaka mugenzi we. No, mufate umwanya mubiganireho, mubigire ubuzima nk'uko muganira kuri budget annuel y'umwaka wanyu, mukavuga ngo turi gukoresha gutya amafaranga, abana bari kwiga gutya, imiryango yacu tuyifate gutya. Mugire na time yo gutekereza kuri sex y'umuryango, muvuge muti ese ibi bintu biri gukorwa gute, ese aho nturambiwe icyumba kimwe, le mur urambiwe ahantu hamwe, muhindure mujya ahandi, muhindure amaposition, muhindure. Ariko ibyo byose muzabigeraho mwabanje kuganira. Kandi iyo mutaganiriye, hari umuntu umwe wigeze kumbwira ngo nushaka kubona uburakari bw'umugabo uzamwime umwime rimwe, umwime kabiri, azaguhindukana undi muntu. Birashoboka ko uri kubona umugabo wawe yarahindutse, nyamara iyo yahindutse umuntu mukuru wese ahita kubaza muheruka gukora gahunda z'urugo ryawe. Kenshi ujya usanga nta nazo, cyangwa se niba uzikora ubikora bya nyirarureshwa nk'aho bitakureba. Ntabwo ari byo. Hariya niho umutima w'urugo uri, hariya niho moteur y'urugo uri. Niba ubikora nabi, niba ubikora utagira innovation, hari akandi kantu mu muti bagira, ntugatume mugenzi wawe ari we uhora guprovoka. Kenshi umwe uhora provoka arananirwa, yifuza, ni igikorwa cy'abantu babiri, wifuza ko mugenzi wawe nawe agira agakeregeshwa ashiramo, nawe agira utu innovation. Mushake udushya, mushake ukuntu mutaba hari ubushakashatsi nakoze babyita ngo dead fish, ngo ni ifi ipfuye, reba ifi yapfuye nawe iri kuri plateau mugiye kuyirya, cyangwa se urusambaza cyangwa ururagara ruba rugukanuriye gutya, nyamara kandi rutafite movement. Bakubwira yuko niba ari muri gikorwa cya sex, wiba dead fish, wiba ifi ipfuye, gira movement, gira quand même signe de vie yuko uhari, kandi n'ibindi byose bishoboka. Birashoboka rero ko byaba byiza, birashoboka ko twagira ikintu tubikoraho. Ndabivuga ntihuta kandi nigize serious cyane kubera yuko nzi neza kuyisije ari sije ya yindi iri delika, ya yindi ikomeye kandi remereye. Nakagaruka kuri Lisa TV, tuzongera kandi tubivugeho nitubakusanyiriza amakuru yandi y'ukuntu twabigenza. Ariko ikibazo cyo mu buriri kirakomeye cyane, kandi tugikosore, tugikoreho, bizatuma tugira ingo ziri epanoui, ziryoshye, zishimye. Murakoze cyane. Ciao ciao.